Alright, reka mbasuhuze cyane abakunzi mwese bafavuga TV ndize komeze fresh cyane ho muri hirya no hino kwisi. Yewe nitwa Junior, umusore wanyu twagiye mu migozi muhambira. Kindi kuba kumushwa isi mweza gaca, reka mbabwire ngo kuba ugihumeka kakanya. Urabizi neza kuno kubera Imana iyo mwijuru. Allah God. Harya ndi na yahe? Aba Yehova bavuga gutera Imana ni Yehova niko bavuga ubwo ni Jehova nandi mazina menshi ariko twese tuba tubizi neza ko ari Imana niyo mpamvu uyu munsi turi kumwe na prophet harya nde prophet Florian ubundi munyarwanda cyiza niba ari mu kinyarwanda niba ari bukiri Reverend Florian niwe turi kumwe ndetse n'uyu mugabo wigize umugore witwa Kayus giye kugira ibiganiro ariko twavuze ikiganiro tugiye kumera nkaho duha impanuro abantu bashaka kuryama nabahuje ibitsina cyangwa se kugira gutya nyine twashatse umupasiteri uza kubidusobanurira atubwira ubundi bibintu ni ukurikije ukuntu uyu mugabo ari kwigira nibara ubundi ubwo uyu mugabo agiye kudufasha atubwira ibi bintu ari biki kwanza muraho neza turashimira imana no murimo w'imana nyina iyo tuwukora tugenda duhura n'abantu batandukanye rero n'abasazi n'abantu batewe n'abadayimoni nk'uyu urabona uko yigirura mureba uyu yatuma isirimbuka vuba kuko imana irimo irahaguruka cyane imperuka iragenda iza ariko n'abantu satani yamaze kubajyamo beshe ko ahuma abasore bifuza kujya baryamana n'abasore bagenzi babo ubwira abantu mubo wita satani ngewe ndimo rero no kuvuga ngo ngewe nitwa Reverend Florian cyangwa se Prophet Florian ubarizwa muri he torero uri muntu ki abasi babanyambi turi kuzumbira ngo ngewe ndo umukozi w'Imana ngewe nahamagariwe mu itoro ryitwa Bethesda Buhoka church ukorayo ubuhe murimo muri iryo toro ndo umushumba ndo umukozi w'Imana insengero ko insengero mperuka banazifunze muri iyi mesi nubwo insengero zifunze ariko iki turimo nticyahagaze rero ngewe ndi ku murimo wo guhindura abantu ku isi hose no mu gihugu uhindura abantu gute se ufite ubushobozi uhindura abantu bahindurira ku bukiranutse oya ariko Junior akabaye afite umugabo rero uyu nguyu se n'Imana uyu mugabo mbona ari gutereta umusore mugenzi oya reka nkubwire mbona musomagura uretse aho twari duhuriye Junior reka nkubwize ukuri sibyo no no uyu nguyu yahindura abantu uyu nguyu afite ubushobozi bwo guhindura abantu n'ubundi kugenda mvuga ijambo ry'Imana ndibwira n'abandi bose reka nawe muhindure ndebe ko yahinduka rero uyu mugabo uyu mugabo arivuze bantu mudukurikiye hanyuma yaba ari njyewe n'uyu na turaza kujya duhana ijambo yego uyu munsi uyu Kayusi ndumva nta jambo rirerire ndi bumuhe kuko tuganiriye kenshi ahubwo ndagira ngo ahabwe inyigisho n'ukuri ugiye gufata mikoro ngiye nimuke wowe ufate mikoro gutya unadusomere wisanzuye twumve ubutinganyi bwaturutse he
ingaruka byose bisobanure hano yego ako joni reka mbanze ngubaze ikintu kimwe yego jewe tubanze dutega amatwi pastor hari abantu ntabangomba guhura nako sibyo abantu bita pastor twa pastor babateka mitwe kamvuje ubutumwa imana impaye narabarambiwe se kamvuje ubutumwa imana impaye turaza guhana ijambo turahana ijambo ntagari ntagari ntambara hano ijambo gute nyene mwibwe reka mvuje ubutumwa imana impaye pastor buretse gato pastor ubutumwa imana impaye pastor reka tubanze ubutumwa imana yaguhaye se reka tubanze imana ikuntumyeho ntagari ntambara reka tubanze kumva ibyo pasteri avuga ijambo ry'Imana ako yitonda tari muri bene baba ndibaza abankorokoshera ubwonko yebo ngiye gusomesha ijambo ry'Imana mundi wemera ko Imana ibaho wese urabwe ntabwo ubyemera se jewe ndabyemera ni nayo nkorera niyo yampamagaye niba ubyemera nanjye ndabyemera okay reka dusomesha ijambo ry'Imana nese Imana siwe yaturemye somesha ijambo ry'Imana Imana yari impaye kuri wowe uyu munsi itangiriro abari kutwumva itangiriro ibice byaho 19 itangira ibice 19 n'iryo jamu Imana impaye kugira ngo mbwirize uyu muntu mbone uri kugira nk'agakobwa hano nabandi nkawe uyu muntu gyumenye umuntu wari umenye uti uyu muntu ninde nabandi nkawe wundi wewe ubuzo ndi cyangwa n'ugufa kuvuga itangira ibice 19 siwe nabona abantu bitara bacanze yo biri gusoma ijambo ry'Imana turaceceka tukaryumva itangira ibice 19 umurongo waho wa mbere ijambo ry'Imana riravuga ngo baba marayika bombi bageze isodomu Nigomora Roti yari yicaye mu marembo y'Isodomu Roti ababonye arahaguruka ngo abasanganire yikubita hasi yubamye arababwira ati ndabinginze bu ndabinginze ba databuja nimwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu muharare buke mwoje ibirenge ejo muzazinduke mugende baramusubiza bati oya uyu ngwari guteka imitwe namwumvise ntago nkishaka abantu ngewe nk'abangamba ari gusoma nk'umuntu wari yibirayo ibishushe gusurumva umuntu byavamo ntago ngiye nyikunda abantu babateka imitwe basenga gutya ahubwo we nagusengera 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 batekera ibyo kurya subundi kano kagabo kari gusomisha ngiye nabuze rimwe ari gusoma idasembuwe buriya uno mugabo ndushije ijambo ry'Imana wewe uvugishije kuri wa munyamakuru we uno mugabo ndushije ijambo ry'Imana wewe buretse ngo azikintu kimwe wewe oya wewe buretse ngo ubyize kuri Sodoma na Gomora batingana baruhani ngira yego cyangwa oya ijambo ry'Imana nyene batingana baruhani ijambo kurinde reka mvugije ijambo Imana nyene ijambo ry'Imana arivuga ariko ntago uje kunyigisha ahubwo wewe uje kuwigisha bawe nibifu byawe wigisha ne mpinja zawe sibyo gira wewe wabaye muri Sodoma jyari banza umbyire jyari nyene ndigusomesha ijambo ry'Imana muri Bible kano kagara ariko wa uratega pastori pastori kuba he ni ijambo ry'Imana Imana impa man tuzaye twubahana none se iyo jambo ry'Imana ariko ni ariko hano ni bibiliya none se ijambo ry'Imana oya hari ibintu njye ntajya numva ijambo ry'Imana rirandi hari ibintu ntajya numva ngiye ngiye ijambo ry'Imana rirandi sibyo ahubwo wewe reka nkubwire wemerera Imana banza wisengere igira ikikora banza wisengere igira ikimuhindura umve banza wisengere Imana igira ikintu guhinduraho ihindura ubusa ako gyureka mani gyureka ntukazaje uvuga ngo wowe wasengere ntabwo ntabwo wisengeye ni Imana yarikizeho ahubwo senge ana marayika baragiye uri kubyumva uyu mugabo ari kunsakuriza ndikumva atanafite afite ikibazo mu mutwe ubundi nkwiki wewe nkwiki haboneka ibiti uyu ngo ngiye nyumvira ijambo ry'Imana ndivuge wemva imbere komeza ubuzima bwa ugende wewe ntago wasengera umuntu ngo akizwe Imana ngewe niyo nizera kuruta kwe nakwizera n'abatari nawe bari none se ni gutuvuga ngo uransengera rero no kuvuga utansengera wewe ukumva ubundi usengera he usengera muri rusengera oya usengera muri rusengero wewe oya bro kubahane usengera muri rusengero akosengera ntago ndi umupasteri ni umukozi w'Imana nese nge ndi umukozi w'imbwa wa shetani ngewe none si Imana nyene ubusa ni kuvuga nyene bro
Imana urayemera. Bro, kurabire yanko ni Imana igikubita abantu. Iyi ngewe uyu mupaste uyu aba pasteli b'inzara. Bano ba pasteli b'inzara baza kuza abane kimiko. Sibyo bahindure beshi kubukiranutse. Bazaka nk'inyenyeri tekado. Kandi abahindure beshi. Wamvibe. Wamvibe. Uyu numu wamvibe. Oya kandi abahindure beshi. None se wamvibe mas. Bazaka nk'inyenyeri tekado. Wamvibe mas. Ndi mu muri mu w'iteka abantu. Wamvibe mas. Wamvibe mas. Urarwana. Wamvibe mas. Uri kunsengera wewe. Uyu ari mu murimo w'Imana. Arabura gusengera arabura gusengera umugore we urumva ngo aguhimbe abasebe ne bapasteli babuza abana ngo abantu beshe ndukire kubukira none se niba ari ubukiranutsi wewe usenga nkande wewe usenga nkande ko wamusabiye inkoni Imana ikamukubira wewe ujya gusengera wewe ujya gusengera abantu uhinduka nk'abantu urahinduka ubu mukubisa urugurushye nkubwo umukubisa urugurushye uyu mupasteli gese mukeneye kumwumva sibyo wenda nakumva abandi batarabanga Daniel bice 13 kandi abantu bahindure beshe kubukiranutsi bazaka nk'inyenyeri teka ryose Imana yantumye kugenda nsengera abantu bose none ngene na yae masatani uri kumbonamo na yae masatani uri kumbonamo kubahane mana kubahane nyine kubahane wewe ni yema na yakunye ni yema na yakunye ukaraga imbere y'abantu ni yema na yakunye ubasomagura Imana irambira ngo wese sinagusoma ijambo oya winsoma mwese sinagusoma namucabiranya de kugiye kumera nk'umuntu wampamagaje ubundi ambira ngo ampe miliyoni 8 ngo mbe umugabo none se ndabikubiye izo miliyoni 8 wubwo ubone bakubyiza izina ryose arangije arambira ngo bamuhaye uwo wamuhaye miliyoni 8 ngo murongore mu kibuno ni ngewe none kuzumbaza iki uri kuzumbaza iki n'abanaga wikaraga akamuno sakanje nkubwo akamuno sakara kanje urwana n'umuntu akamuno sakanje oye akamuno sakanje hari kibuno twakwatse hari kibuno twakwatse uri kurwana ushaka genda hari kibuno twakwatse wewe cyangwa nawe urimo nebe abandi basambanya abagore babo Imana iraguha igihano. Ubwo ni inkoni. Imana iraguha igihano cy'Imana. Wewe ubwo ukeka mishaka. Ako juno kini gisaza wagikuye he? Oya. Abasi bandi bita abaprofeti ngo ni abapasiteri. Kwehuza avuga ko ari kugenda abwiriza umuhanda wose. None se kugenda abwiriza umuhanda wose si ukujya. Kubarongora mu kibuno noneho rotararira. Amaze kurira Imana iramubwira ngo hunga udapfa. Rotara hunga umugore wiwe aramukurikira arebye inyuma hinduka inkingi umunyu kuko Imana ari yamubujije reka nkubwise ko ndakora amasengesho y'imisitatu nye nta mikino mfite kuko jewe nta mikino mfite nye nta mikino mfite kameraman ikomeza ibintu neza ubifate neza nye nta mikino mfite ndashaka kugusengera urazana na bino bigo by'ibikameraman by'ibinyamakuru wagiye kugambana ngo munsange hano nkandi ndi mu mavuta y'Imana Mazimisirindwi ndi gusa. Iraza kugutekeka imitwe ngije kunsengera na ubwawe imiryango yarakunaniye tukana nibi buretse kurambura ikiganza oya ntago mwihorere genda naguhunga fitaho nsha kwigira fase napfuka mu musengera ndagushimye ko hari ikintu koze uyu azaba umunyago wawe mana ndagushimye buretse kurambura ikiganza mana hari ibintu ukoreye n'isi na rya Yesu mana ndagushimye oya azakubera umunyago mana ndagushimye ko muhindure kubukiranutse wampaye umwanya abaye umunyago wawe mwise buretse gusengera afite amahane akaba arwana kababa marayika bari nk'abantu bari barimo barafata abadayimoni nk'ubu batuje bakagusengera mana ndagushimye ko uyu muntu abaye umunyago wawe wewe ushima Imana uri umuteka mitwe kugande avuye mu bantu bo kwa satani amasengesho ngewe arasengira nk'uyu umuntu nk'uyu hazi arakuza kuzusengera mbese iyi kanzu ni yawe ntagariye nyine bro mva mu maso ikanzu nayifite
ikanzu nayifite zajya mporambyina witwa imana nsisa witwa imana y'ubutware iminsi 3 gusa uyu muntu abagiye iminsi 3 gusa uyu muntu ababonye ukomera kwawe iminsi 3 gusa n'ukuri ibi bintu byose yigira akaragutse gucyo ndi kureba hano muri imihanda musanze mwisina rya mana tubona twange dufite nyashi barambiye ngo uzaje ufite nyashi nta nyashi mbonye ntayo ntayo ndi kubona mwisina cya Yesu amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu amaraso mwisina rya Yesu mwisina rya Yesu mwisina rya Yesu urahindukira ku bukiranutse urahindukira ku bukiranutse urahindukira ku bukiranutse mwisina rya Yesu reka nkubwize ukuri reka nkubwize ukuri urahindukira ku bukiranutse urahindukira ku bukiranutse akose witeka imana nziza witeka imana ikomeye witeka imana ifite imbaraga mwisina rya Yesu biplanje ndikuzusema mwisina rya Yesu mwisina rya Yesu mwisina rya Yesu urakizwa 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 We take him. Witwa imana nziza iyi ni misatsi nahawe n'uwiteka turumvikana iyi ni misatsi iyi ni misatsi nahawe n'uwiteka turumvikana ntabwo ari misatsi njyatora turumvikana ndagushimye yuko agiye kugira ngo cyase ndabona ijambo rya mufashe ndabona yahije uragafatwa mpiri wiye witeka imana nziza ijambo rya unteze ibibazo Uramana umugore wafite nyashimeze gute mama umugore wafite nyashimeze oya ishambo cyabo nirise mama umugore wafite nyashimeze gute imana nziza umugore wawe afite nyashi imeze gute utware mana we uyu nguyu yangiriye ishari ari kubona afite akaje kugeza ari kubona afite uduherena nkaho wagira reba na vereni ndazisiga na vereni ndazisiga rukumva mwisina rya Yesu mana isintoki mwisina rya Yesu ntabwo nagusoma bikakurenga mwisina rya Yesu eh nagusoma mwisina nawe nkagucabira nkaguca amafiriyeri ncabiranye nimba wankunza ubimbwiye witwiteka imana nziza kino gipasteri kino gipasteri ni gitinga witwiteka imana ifite imbaraga kino gipasteri ni gitinga mwisina rya Yesu kino gipasteri ni gitinga ahindukire kubukiranutse ni gitinga imana ko muhinduke Imana irambiye iminsi 3 yonyine gusa niyo nguhaye uraba wahindutse uraburi kwambara abandi bose uraburi kwambara ipantaro ntabwo uzongera kwambara ipantaro niko Imana imbwiye ngewe Imana n'ibyo mbonye Imana ihindura aba ni muri bene bandi tugenda nzikugurira aba ni muri bene bandi babishaka tugenda kugurira ipantaro uhago ari kuza wazizanye tugenda nzikugurira ninde akubye ko duhuriye mu nzira nigendera ariko tugenda niba ni ipantaro nyikugurira mwisina cyesu ibi bintu birapfa mwisina cyesu mwisina cyesu mwisina cyesu mwisina cyesu mwisina cyesu mwisina cyesu mana ndagushimye ko muhinduye mana ndagushimye ko muhinduye ura muhinduye mana ura muhinduye ura muhinduye ura muhinduye mana ndagushimye uyu mutwe uyu mutwe uzajya ukuramya uyu mutwe uzajya guhembaza uyu mutwe uzajya ukuramya mwisina cyesu mwisina cyesu ura kubita umukozi mwisina cyesu mwisina cyesu oya ukuza ibi bintu ntabwo bisohoye uri kuza wunya muri myenda Uri kuzimye kubirakari. Uri kuza munya muri mente. Kubirakari. Uri kuzimye muri mente. Mwisina cya Yesu kuri muri so plante. Ntabwo uzaze subira. Kubirakari. Ntabwo uzaze subira. Ntabwo uzaze subira. Uri kuzimye muri. Ntabwo uzaze subira. Kubirakari. Kino kigo gikiriza kuza kisa kuri. Ese kugusengera ni ko? None se njye sinakwisengera. Ndagushimye Imana. Uri kuzimye muri mente. Ese yo ni imye. Uri kuzimye muri imye ndabwo gusa ni umwe. Ni imwe n'umuco. Abakobwa yambaye. Ni karisa. Sinakareso gusa. Nambaye ishanga na Kuri kutungu. Reka nkwicire umuntu. Reka nkwicire umuntu. Reka nkwicire umuntu. Reka nkwicire umuntu ugenda namwemeza. Reka njye nkwicire umuntu. Reka njye nkwicire. Reka njye nkwicire umuntu. Tubireke. Reka njye nkwicire umuntu. Tubireke. Reka njye nkwicire umuntu. Reka njye nkwicire umuntu. Uretse tu. Bikumva. Pastor tubireke. Mwisina cyane. Uretse Imana. Pastor tubireke. Tubireke. Ndagushimye Imana. Ndagushimye Imana. Manda gushimya mpanda. Reka nkwicire. Reka nkwicire. Reka nkwicire gusenga nyine. Reka nkwicire umuntu. Reka. Reka nkwicire umuntu. Fayose. Urakizwa. Reka nkwicire umuntu. Urakizwa. Reka nkwicire umuntu. Ndagushimye. Reka nkwicire umuntu. Ndagushimye. Reka nkwicire umuntu. Ndagushimye. Ndagushimye. Pastor nicyo. Ndagushimye mpanda. Ndagushimye mpanda. Reka nkwicire. Ndagushimye mpanda. Arakijijwe. Pastor murakira. Reka nkwicire umuntu. Arakijijwe. Komeza. Kamera makaka.